kumusibaje ni byo icyo twakomeje kuvuga ndetse n'icyo abaturage bategereje nirahira ry'umukuru w'igihugu ariko kandi hari byinshi twadukeneye kumenya buryo urabizi yuko hari bikubiye mu ndahiro ya president wa Republika si byo gusa kandi urabizi yuko nanone hari nibyo ahabwa ibimenyetso ahabwa ibyo byose se ndukeneye gusobanukirwa icyo bivuze Professeur Sam Rugege yaganiriye na mugenzi wacu Jean-Pierre Kagabo amusobanura byimbitse ibyo tuba dufite amatsiko turi benshi tariki 11 Kanama ni umunsi ukomeye ku Rwanda n'abanyarwanda kuko ari bwo Perezida w'u Rwanda Paul Kagame azarahira kuyobora u Rwanda manda y'imyaka itanu ni nyuma y'uko atsinze amatora ku majwi y'ikirenga 99 n'ibice 18 ku ijana kugira ngo turusheho gucengera ibijyanye n'uyu muhango ndi kumwe n'umuntu w'ingenzi Professor Sam Rugege impuguke mu bijyanye n'amategeko wazobere ibijyanye n'Inteko Nshinga mwarabyigishije muri kaminuza zitandukanye Uganda Lesotho Swaziland no muri Afurika y'Epfo mwabaye Vice Perezida w'urukiko rw'ikirenga imyaka umunani muyobora urukiko rw'ikirenga imyaka nanone umunani ubwo mumaze imyaka 16 ariko ikingenzi cyane ni mwe mwarahije Perezida w'u Rwanda Paul Kagame muri 2017 ubwo aheruka kurahira nishimiye kuba ndi kumwe namwe Professor Sam Rugege urakoze cyane ntatinze umuhango wo kurahira wa Perezida wa Repubulika mushingiye ku Itegeko Nshinga n'andi mategeko n'umuhango ufite ikihe igisobanuro uwo muhango ufite igisobanuro cy'uko umuyobozi yaba perezida yaba abandi bayobozi bakuru ndetse kugera ku bayobozi b'inzego z'ibanze itegeko riteganya ko bagomba kurahira mbere yo gutangira imirimo yabo ikigamijwe ni uko urahira agomba kugaragaza ko yumva neza uburemere bw'inshingano hawe kandi akemeza abanyarwanda akabasezeranya ko izo nshingano azazisohoza neza azakora n'umurava kugira ngo azigereho anazirenze niyo mpamvu abantu bagomba kurahira kwemeza no kugaragariza abo bazakorera cyangwa bazayobora ko ibyo bavuga babyiyemeje kandi inshingano bahawe bazazikora neza murakoze cyane kuri Perezida wa Repubulika by'umwihariko hari ibirango mumuha yes ni ibihe birango mumuha bisobanuye iki ibirango nibyo kumugaragariza nyine inshingano ze cyane cyane harimo itegeko nshinga hakabamo ibendera ry'igihugu hakabamo ikirangantego hakabamo n'inkota inkota n'ingabo inkota n'ingabo ziyitanga ariko nayo it's important icya mbere itegeko nshinga itegeko nshinga ni ryo tegeko risumba ayandi mu gihugu buri wese agomba kurikurikiza harimo na perezida nubwo ari we muyobozi mukuru w'igihugu agomba gukurikiza itegeko nshinga ibyo ritegetse akabikurikiza itegeko rivuga ko itegeko cyangwa icyemezo cyangwa igikorwa kinyuranije n'itegeko nshinga kidafite agaciro so agomba kumenya ibikubiyemo bikamuyobora uko ayobora igihugu ibendera ry'igihugu ni ikimenyetso cy'igihugu aho ugiye hose ukabona iryo bendera ni ukuvuga igihugu kirahari ikimenyetso gihuza abenegihugu kikabatera ishema urabona nk'iyo hari sa siporo muri olympic cyangwa ahandi buri bakinnyi bafite ibendera ryabo kandi bakaryishimira bakaba barigaragaza ni ukuvuga ko rifite uburyo bwo guhuza abantu
so bikabihuje n'intego yacu yo kugira ubumwe bw'abanyarwanda ikirangantego nacyo ni ikimenyetso cy'igihugu kuko cyane cyane kubijyanye n'imikoranire n'ibindi bihugu icyo kirangantego kigomba kugaragaza gushyirwa ku mpapuro z'abahererekanya ndetse no mu gihugu n'ikimenyetso kigaragaza ko icyo iyo nyandiko yemewe kandi ivuye mu butegetsi yemewe na leta ku bijyanye n'inkota n'ingabo ibyo bijyanye no gusigasira amahoro no guharanira ubusugire bw'igihugu defense of the people abantu bakabona ko umugaba w'ikirenga ari we perezida ari we wa mbere ushinzwe ubusugire bw'igihugu to defend the country nibyo kurinda amahoro y'abaturage mu bihugu bimwe tubona abaperezida barahira bafashe kuri Bibiliya Korowani se cyangwa se ibindi bitabo bijyanye n'ukwemera kuki mu Rwanda bidakorwa mu Rwanda ngira ngo icya mbere ntabwo bisabwa n'itegeko igihugu cy'u Rwanda ntabwo gishingiye ku idini ni secular state so nubwo hemewe amadini nta dini rifite uburemere bwo kuba ryayobora imikorere y'igihugu reka mbabaze nk'uwo munota umwe iyo perezida arahira ni ibiki aba yiyemeza bikubiye mu ndahiro ye by'ingenzi ibikubiye mu ndahiro ye by'ingenzi ngira ngo harimo kudahemukira Repubulika y'u Rwanda nk'abandi bayobozi bose ntagomba guhemukira Repubulika agomba gukurikiza itegeko nshinga n'andi mategeko kandi akarinda itegeko nshinga no kuvuga ko akabona ko n'abandi barikurikiza niwe muyobozi mukuru agomba no kubona ko ntawe wishe itegeko nshinga ikindi ni ubumwe bw'abanyarwanda harimo ko perezida agomba gushimangira ubumwe bw'abanyarwanda cyane cyane tureba aho tuvuye nk'igihugu byari ngombwa gushyira muri constitution mu itegeko nshinga ko dushyize imbere ubumwe bw'abanyarwanda kandi n'ikindi ngira ngo ni uko agomba gushyira imbere inyungu z'abanyarwanda bose nta vangura akabona akakora ibiteza imbere abanyarwanda bibafitiye akamaro ndabashimira cyane mwagize amahirwe yo kurahiza perezida w'u Rwanda kurahiza umuntu nk'uriya ukomeye mu gihugu mubikora muri 2017 iyo umwanya ugeze ukavuga ngo niwe ugiye kumurahiriza niwe wabahanze amaso haba habaye akarasisi habaye ibindi birori ariko uyu mwanya urageze nyirizina ngo niwe ugiye kurahiza perezida ukumvise umeze ute muri 2017 byaranshimishije cyane byanteye ishema ko ngize uruhare mu kurahiza perezida ari we muyobozi mukuru w'igihugu amahirwe ataboneka buri gihe so numvaga nagize amahirwe akomeye ko byageze nkiri muri manda yanjye nshobora kubikora ngira ngo habamo akantu ko guhangayika gatoya kakubayeho kabayeho kugira ngo ibintu bigende neza hatagira
ikitagenda neza ariko byagenze neza ko twari twabyiteguye neza wari wamaze igihe ubyitoza suka vuga kuti twarabyitoje kabisa ntabwo ari ibintu byo kupfa kwinjiramo twarabyitwaje tubona ko biri bugende neza byose Professor Sam Rugege mwaraje Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame 2017 mwabaye urukiko rw'ikirenga imyaka 8 mu kiruhuko cy'izabukuru mwagize uruhare runini mwatsanze umusaza munini mu bijyanye n'amateka hano mu Rwanda tubashimiye ikiganiro kiza muduhaye nakoze cyane